Yesterday, December 7th, umunsi w'ejo ku itariki 7 z'ukwezi kwa 12 mu 1941 ni itariki izasiga ubwoba cyangwa se ikimwaro muri rusange. The United States of America was suddenly and deliberately attacked. Leta Zunze Ubumwe za Amerika zarashwe zigabwe igitero karundura cyagabwe n'ingabo z'Ubuyapani zirwanira mu kirere no mu mazi. The United States was at peace. Kandi ubwo Leta Zunze Ubumwe za Amerika yari sanzwe ibanye neza n'icyo gihugu cyaduteye mu mahoro. Ndetse icyo gihugu bwacyo ni nacyo cyisabye ibiganiro by'amahoro hagati ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'Ubuyapani bigaruka ku kubungabunga amahoro no kurinda intambara muri rusange mu nyanja rwagati ya Pacifique. Igitero cy'ejo cyagabwe ku birindiro byacu bihereye ku kirwa cya Hawaii cyangije byinshi ku gisirikare cyacu kirwanira mu mazi n'igisirikare cyose muri rusange. Ati mbabajwe no kubamenyesha ko icyo gitero cyahitanye ubuzima bw'Abanyamerika benshi. Ndetse kirenze kuri ibyo hari amato yacu yandi yarashwe n'Abayapani arasuye mu nyanja rwagati hagati ya San Francisco na Honolulu. Bivuze ko atari amakimbirane mato asanzwe, byamaze kuba intambara ngari. Muri make badushoteye mu bigaragara. Nk'umugaba mukuru w'ingabo za Leta Zunze Ubumwe za Amerika namaze gutegeka igisirikare gukora ibishoboka byose kubw'umutekano wacu. Ariko nk'igihugu cyose cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ntituzigera twibagirwa ubugambanyi nk'ubu Abayapani badukoreye. Ahita asoma ku cyo kunywa abo beza umuhogo nyuma yo gutangariza isi ijambo rigufi cyane rivuga ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika zigiye kwinjira mu ntambara mu buryo bweruye zashotoyemo n'Ubuyapani. Wibuke Ubuyapani bugaba igitero kinini cyane ku birindiro by'Abanyamerika Pearl Harbor. Bari bagamije guhabya Abanyamerika gusa ngo basubire inyuma. Birangira Umunyamerika wo gusubira inyuma atangaje ko burya nawe ijambo intambara ari ururimi avuga neza akaruvuga cyane adategwa. Leta Zunze Ubumwe za Amerika kwinjira mu mirwano n'Ubuyapani byari bivuze ko igomba kwifatanya n'Uburusiya ndetse n'Ubushinwa kuko nabo Umuyapani yari yarabajengereje cyane. Ikibazo ni Leta Zunze Ubumwe za Amerika kwinjira mu ntambara n'igihugu cyari cyarapfukamishije Abarusiya kandi aricyo gisirikare kinini cyari mu isi icyo gihe. Mu by'ukuri bari bizeye Ubuyapani bwakiriye gute gukanga Umunyamerika aho guhunga agafunga ibipfunsi akerekana ko nawe yiteguye kurwana? Muhaye ikaze. Niba ari ubwa mbere wari wisanzwe uri umuyoboro mugari byegeranye mu Rwanda, icyo usabwa no gukanda subscribe gafungura inzogera kugira ngo ukomeze gutungurwa no gusobanukirwa na byinshi cyane bimeze nk'ibicanganye kuri iyi si nzima dutuye. Ndi Aime Christian. Ikaze. Leta Zunze Ubumwe za Amerika zari zifite igisirikare kidashishikaje mu myaka yo mu 1940. Muri make cyari gisanzwe, gusa nubwo byari byifashe gutyo Umunyamerika kwinjira mu ntambara ya kabiri y'isi yose byaratunguranye cyane kuko nawe wari ubyiteze. Dore impamvu: mu 1940 Leta Zunze Ubumwe za Amerika zari zifite igisirikare gito kidashishikaje kikishakisha gusa cyarimo gishaka amahoro kandi cyariho kubwirinze bw'igihugu gusa kitagamije guteza intambara. Nko kumera y'intambara ya mbere y'isi yose Leta Zunze Ubumwe za Amerika zashakaga amahoro no guhugira ku kubaka ubukungu bwabo, zigakora ibishoboka byose ngo zirinde amakimbirane yabashyira mu mirwano iyo ari yo yose. Gusa ariko igisirikare cyabo cyarimo cyaguka cyane kuko mu 1939 Leta Zunze Ubumwe za Amerika zari zifite abasirikare bari ku kazi 190 n'inkeragutabara 200, bose hamwe bakaba abasirikare 390. Naho mu 1940 abasirikare b'Abanyamerika bari ku kazi bari 270 n'inkeragutabara 450, bose hamwe bakaba 720. Ariko igitangaje mu 1941 nyuma y'igitero Abayapani bagabye ku birindiro by'Abanyamerika Pearl Harbor, iyi mibare yahise itumbagira bava ku basirikare 270 bahita bagera kuri 1,600,000 bose hamwe. Ubyumve neza ko mu 1939 ubwo intambara ya kabiri y'isi yose yatangiraga i Burayi, icyo gihe Leta Zunze Ubumwe za Amerika zari ku mwanya wa 19 mu kugira igisirikare gikomeye ku isi hose nyuma za Portugal na Romania. Nyuma y'iki gitero Leta Zunze Ubumwe za Amerika zinjije mu gisirikare abasirikare bashya benshi, gusa benshi muri abo basirikare ntacyo bari bazi na gito ku ntambara kuko mbere y'intambara ya mbere y'isi yose mu 1914 kugeza mu 1918 Leta Zunze Ubumwe za Amerika ntizari zarigeze zirwana na rimwe intambara nini nk'iyi ngiyi. Isibye n'ibyo nta n'intwaro zigaragara bari bafite, nizo bari bafite zari zishaje cyane.
Gusa mu 1940 ubwo intambara yari yafashe indi ntera i Burayi, Leta Zunze Ubumwe za Amerika zatangiye gutinyamo, zitangira guha abasirikare babo ikosi riremereye cyane, bisa nkaho isaha n'isaha nabo bakwinjira mu mirwano. Muri iyi myaka ingabo za Leta Zunze Ubumwe za Amerika zari zigikoresha Caliber 30 M1903 Springfield, imbunda zari zishaje cyane zakoreshejwe ahanini mu ntambara ya mbere y'isi yose. Abake mu basirikare ba Leta Zunze Ubumwe za Amerika nibo bari bafite imbunda nshya zari icyo gihe za M1 Grand. Nibari bafite ingofero z'ubwirinzi ku rugamba zihagije, na bya bimodoka by'abasirikare bitwara intwaro n'abasirikare mu mirwano ku mirongo y'imbere y'urugamba, nta n'impuzankano ihagije bari bafite ikwira abasirikare bose ba Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Icyo gihe Leta Zunze Ubumwe za Amerika zari zifite intwaro zo ku butaka za 75 mm zakoreshwaga mu ntambara ya mbere y'isi yose, zarashaje ku rwego rwa nyuma. Gusa intwaro nshya bari bazifite gusa zikiri mu nganda z'igikorwa zitararangira. Bari bafite ibifaru bitarenze 500 nabyo kandi bito cyane ugereranyije n'iby'Abayapani cyangwa Abadage. Muri iyo myaka igisirikare cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika kirwanira mu kirere, US Army Air Corps, cyari gifite indege z'intambara 1700, nazo kandi zari ziganjemo utudege twa kera cyane duto two mu bwoko bwa Piaget P-26, twari mu ishusho itangaje cyane kuko twari dufite amaguru maremare afasha amapine y'imbere nose gear, ku buryo kutubona duparitse twabaga turaramye cyane. Gusa nabwo icyo gisi yo hanze ntabwo yari iziko Leta Zunze Ubumwe za Amerika zifite indege nini cyane nziza z'intambara zo mu bwoko bwa B-17 bomber. Nubwo igisirikare cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika cyari gisanzwe, igisirikare cyabo cyarwaniraga mu mazi cyo ni cyari gisanzwe mu buryo bwose bwumvikana. Cyari cya gatatu gikomeye ku isi hose nyuma y'Ubuyapani n'Ubwongereza, kuko cyari gifite amato rutura manini cyane, amwe yikorera indege z'intambara ku rugamba agera kuri 7, bakagira amato arwana urugamba 15 n'andi arenga 200 yakwifashishwa mu ntambara, yiganjemo amato y'ama-destroyers bafite abasari 130 bo gutwara ayo mato n'abasirikare b'abamarine barenga 15,000. Bivuze ko cya gitero kigabwa kuri Pearl Harbor, ingabo za Leta Zunze Ubumwe za Amerika zirwanira mu mazi zo zari zisanzwe zikaze kandi cyane, kuko nimba twaratangiranye iki kiganiro, amato twatangiye araswa yarahambaye cyane, wabonaga ko agezweho ateye imbere. Icyo gihe Amerika ntiyashakaga intambara, nta nubwo yari yitaye ku mirwano yari miba y'intambara ya kabiri y'isi yose yari mibera i Burayi. Gusa nubwo byari bimeze bityo, Leta Zunze Ubumwe za Amerika zari inyamaswa y'inkazi ariko yiryamiye ikisinzirira neza mu mahoro. Maze muri uko gusinzira kwayo Abayapani barayikangura. Leta Zunze Ubumwe za Amerika nicyo gihugu cyari gifite inganda ziteye imbere cyane kuruta ahandi hose mu isi. Rero ubwo Umuyapani yiyenzaga kuri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, zahise zihindura ibintu mu minota mike cyane. Leta Zunze Ubumwe za Amerika bahise bategeka inganda zabo zose zari zisanzwe zikora imodoka guhagarika ibyo barimo byose, maze bategekwa gukora ibifaru gusa by'urugamba n'ibindi bimodoka bijyanwa ku rugamba by'imitamenwa n'indege z'intambara. Abakozi mu nganda batangira gukora amasaha 24 iminsi 7 mu cyumweru, bubaka amato y'ibikoko n'ibindi bitwaro byo ku rugamba. Bivuze ko mu 1941 nubwo Ubuyapani n'Ubudage byari bifite ingabo zatojwe cyane, ariko Leta Zunze Ubumwe za Amerika cyari igihugu gifite ububasha bwose bushoboka bwo gukora intwaro rutura kandi nyinshi cyane, kuko ikitari kibuze muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ni inganda. Noneho kandi buriya Leta Zunze Ubumwe za Amerika nicyo gihugu cya mbere ku isi hose kigira abaturage bafite morale yo ku rwego rwa nyuma. Ibaze ko nyuma y'ijambo rya perezida rivuga ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika zigiye guca agasuzuguro k'Abayapani, umubare w'ingabo zabo wahise utumbagira cyane, kuko mu gihe kitarengeje umunsi umwe gusa Leta Zunze Ubumwe za Amerika zari zimaze kwandika amazina y'abasirikare bashya barenga 1 miliyoni bagomba kurwanya igihugu cy'igihangange cyari cyarahabije Aziya yose, Ubuyapani. Nibyo cyari igihugu gifite igisirikare kiri mu bitinyitse cyane mu isi hose, by'umwihariko muri Aziya. Ubuyapani bwo muri icyo gihe bwari bufite abasirikare bari ku kazi 1,700,000 n'inkeragutabara zirenga 2,000,000. Ubyumve neza ko icyo gihe Ubuyapani bwari bufite abasirikare barenga 1,000,000 bari kurwana mu Bushinwa gusa. Cyari igisirikare gifite ibikoresho bihagije bya gisirikare biteye imbere, guhera ku ntwaro nto zo mu ntoki kugeza ku ntwaro rutura, byose byari bikoranye ikoranabuhanga ryari rigezweho icyo gihe rya gisirikare. Bari bafite ibifari 200,000 bigezweho, byiganjemo byo mu bwoko bwa 95 Hago. Igisirikare cyabo mu ngendo bakoresha imodoka z'urugamba n'amafarasi
abandi basigaye bakagendesha amaguru. Mu kirere, ingabo z'Ubuyapani Imperial Japanese Army Services cyari gifite indege z'intambara 2000 ziganjemo iz'indwanyi karahabutaka zo mu bwoko bwa Kai-27 na Kai-21 Sari zarasaga bombe ku butaka no mu nyanja. Izi ndege zose z'Abayapani bakoreshaga ku rugamba zakorwaga n'uruganda rumwe gusa rwa Mitsubishi Corporation. Bakagira kandi n'abapilote bafite experience nini cyane y'urugamba uko bari basanzwe barwana mu Bushinwa. Muri make, ingabo z'Ubuyapani urugamba n'ururimi bumvaga cyane kuko bari bararwanye mu Bushinwa kuva mu 1939 kugeza mu 1940. Bararwanye urugamba rw'i Manchuria mu 1931, bararwanye mu Burusiya mu 1939 mu rugamba rw'umuto rwabereye Karakin Gol, barwana n'ingabo z'umujenerali w'umurusiya w'umurakare General Zhukov. Igisirikare cyabo cyari cyaratorejwe mu mashyamba y'inzitane n'ibirwa, ndetse bakaba igisirikare kinini, ariko dore intege nke bari bafite. Ntabwo bari bafite inganda nini zihagije zo gukora intwaro gutura nk'iza Leta Zunze Ubumwe za Amerika, kubera kurwana intambara za kure y'iwabo kugeza ibiryo n'ibitoro ku rugamba cyari ikibazo gikomeye cyane. Ahuze kubyumva neza ko abenshi mu basirikare b'Abayapani barwanaga bafite inzara yenda kubaheza umwuka ubwayo. Muri iyo myaka, Ubuyapani bwazaga mu myanya y'imbere mu kugira abasirikare benshi, nyuma y'Uburusiya bwari bufite abarenga miliyoni 5, Abadage miliyoni 4, Abayapani bagakurikira bakagira abasirikare miliyoni 1,700,000, bagakurikirwa n'igisirikare cy'Ubwongereza cyari kigizwe n'abarenga miliyoni 1. Igitangaje, mu gihe Leta Zunze Ubumwe za Amerika barimo bavuga ko bagiye kwinjira mu ntambara mu buryo bweruye, i Berlin mu Budage, Hitler nawe yahise atangariza isi ko yinjiye mu ntambara na Leta Zunze Ubumwe za Amerika bagiye gufasha Ubuyapani n'Ubutaliyani, nubwo rwose Umunyamerika atari yigeze ashotora Umudage. No mu Buyapani, ku itariki 8 z'ukwezi kwa 12 mu 1941, nyuma yo kubona ko Umunyamerika ashaka intambara yamaramaje, bahise batangaza ko nabo biteguye kurwana, bagiye kwinjira mu ntambara mu buryo bweruye na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Nguko uko imirwano yatangiye, intambara ya kabiri y'isi yose ifata indi ntera, imirwano iraguka. Duhurire mu kiganiro cy'ubutaha nkubwire kuri operasiyo ya mbere y'Abanyamerika bakoze barimo bihorera ku Bayapani. Ariko se, wari uzi ko tugufitiye ibibanza n'amazu bigurishwa mu mujyi wa Kigali no mu karere ka Bugesera, by'umwihariko mu bice bikikije ikibuga cy'indege mpuzamahanga cya Bugesera, byose bihuriye ku kuba biri ahantu heza cyane kandi ku giciro gito. Tugane tuguhe ikibanza cyiza cyo kubakamo giherereye ahantu habereye ijisho. Dufite amazu menshi y'ingeri zose, inzu z'agatangaza zibereye umuntu nkawe ugezweho. Duhamagare cyangwa utwandikire tuguhe inzu cyangwa ikibanza aho wifuza hose muri uyu mujyi wa Kigali cyangwa mu karere ka Bugesera. Hamagara 07 93 17 82 42. Niba ari ubwa mbere kandi wari wisanze kuri umuyoboro mugari w'ibyegeranye mu Rwanda, icyo usabwa ni ugukanda subscribe ugafungura inzogera kugira ngo ukomeze gutungurwa no gusobanukirwa na byinshi cyane bimeze nk'ibicanganye kuri iyi sinzima dutuye. Ndi Aime Christian. Naho ubutaha.